yo guswera. Itegeko rya mbere mu mategeko yo guswera, uravuga guswera utabanje kureba niba ufite umutekano muri icyo gikorwa. Niba ushaka kwishimisha, ntabwo ugomba kwirahuraho umuriro, ugomba kwemukira cyangwa ngo wemukire uwo mubikorana. Guswera ni urukundo. Ugomba kumva ufite urukundo ko guhuza igitsina bijyana n'urukundo. Guswera ni imibumbanire y'ibitsina. Abakinnyi bajya gukina babanza kwishyura. Kirazira guhita upfurika umugore wawe mu gituba cy'umugore utaramenyeye. Ushobora no kumukomeretsa. Ni byiza ko mutegura umubiri kugira ngo icyo gikorwa cy'imena kirusheho gushimisha. Guswera ni ukuganira. Ntukigire umuhanga. Urukundo ni uguca bugufi ukumva icyo mugenzi we yifuza. Ntimugahishanye. Ujye mubwirana uko mwumva mumerewe n'ibyo mwifuza. Umugabo azamushimisha kurusha umugore, umugore azamushimisha mu gituba cye kurusha uko umugabo abizi. Niba se mutajya muganira,